Action. Amahoro y'Imana nshuti bavandimwe, amahoro y'Imana wawe wakoze subscribe kuri Olivier Media TV. Nizeye ko Nyagasani Imana akomeje kuguha ifunguro riguhaza awe n'umuryango wawe. Ni ngiye Wansori wambaraga mbanza ku iteme cy'idega n'amacyabo Jaje rya Mwendo shami ry'Ikivu ritavogerwa. Nkuko rero musanzwe mubizi, iyi ni Street Talks, ariko noneho ntago nabashiye kugira umuntu nzana ngo tuganire ibintu bimwe bitandukanye n'ibindi. Ninge gusa ngiye kubasomera ibi bikomeje kugenda bivugwa n'umujyi wa Kigali, byaciye ku gihe ndetse bimaze n'iminsi byaraciye ku gihe, byagiye bica no ku zindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bivuga kuri gahunda ya leta yo kugenda badukura mu manegeka, abantu dutuye mu manegeka hamwe na hamwe nk'uko mubizi, za Kinyoni, aho ngaho aho bita ku Gatare, aho bita za Kimisagara, nk'uko muri bugende mubyumva byatangajwe n'umujyi wa Kigali ku bijyanye no kugenda basenya amazu namwe atandukanye ari mu manegeka, mu rwego rwo kugira ngo bashakire abaturage ahantu heza hatabashyira mu kaga. Nk'uko rero nabivuze, abatuye mu manegeka bari kwimurwa kubera imvura nyinshi. Ibyo ngibyo umuyobozi w'umujyi wa Kigali bwatangaje ko buri kwimura abaturage batuye mu manegeka, by'umwihariko haherewe ku bakomeje kugirwaho ingaruka n'imvura nyinshi maze iminsi igwa hirya no hino mu gihugu. Urumva ko ari byatangajwe n'umujyi wa Kigali. Ibi byatangajwe n'umuyobozi ushinzwe itumanaho mu mujyi wa Kigali, ariwe bita Emma Claudine Ntirenganya, nyuma y'uko Meteo Rwanda iburiye abaturage ku mvura nyinshi yitezwe. Meteo Rwanda yatangaje ko ingaruka ziteganyijwe guterwa n'iyo mvura nyinshi zirimo imyuzure mu bishanga ndetse no mu bibaya, inkangu, isuri n'iriduka ry'imikingo ahahanamye hatarwanyijwe isuri. Ingaruka ziterwa n'inkuba, bityo ishishikariza abaturarwanda muri rusange gufata ingamba zijyanye no kwirinda ingaruka zituruka ku mvura. Urumva ko umujyi wa Kigali, nyuma y'uko Meteo Rwanda yatangaje ko muri bino minsi mu kwezi kwa kane kwashize ndetse muri uku kwa gatanu, nk'uko tugenda tubibona ko hari imvura nyinshi iteganyijwe igiye kuzagwa. Ibyo urabizi ko Meteo nyine ishinzwe ibijyanye n'ikirere, niyo yabitangaje. Muri uko kubitangaza rero, umujyi wa Kigali nawo utangira kuburira abawutuye kugira ngo babe manegeka. Umuyobozi ushinzwe itumanaho mu mujyi wa Kigali, Emma Claudine Ntirenganya yabwiye RBA ko nyuma yo kubona amakuru yatangajwe na Meteo Rwanda avuga ko muri iyi minsi hagiye kugwa imvura nyinshi, bari gukora ibishoboka byose kugira ngo ubuzima bw'abaturage bari mu manegeka bwitabweho. Yagize ati, Meteo Rwanda yamaze gutangaza ko muri iyi minsi hagiye kugwa imvura nyinshi kandi ishobora gukomeza kwiyongera muri iyi minsi, bityo rero abantu batuye mu manegeka, kuri twebwe nicyo kintu cyihutirwa kurusha ibindi kugira ngo dukize ubuzima bwabo. Kugeza ubu ngubu imirenge irimo wa Kimisagara, Kigali n'uwa Gitega yo mu karere ka Nyarugenge niyo yibasiwe n'ibiza kurusha indi umujyi wa Kigali. N'ahangaha rero tuvuga naho, nubwo bavuze umurenge wa Kigali bakavuga Kimisagara bakavuga na Gitega, nk'uko banatangiye kugenda nyine bahasenya bavana abaturage muri ayo manegeka babajyana kugira ngo bature ahantu hatari mu manegeka, babavane muri ubwo buzima bubi bushobora kuba bwabashyira mu bibazo. Uko mubizi ko rimwe na rimwe na za Gatsata abantu bagenda bapfa bitewe n'uko baba batuye mu manegeka, bitewe n'uko imvura ibabaye nyinshi. Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi Minema itangaza ko mu mwaka wa 2024 mu bantu 191 bahitanywe n'ibiza abaturarwanda, by'umwihariko abatuye mu mujyi wa Kigali, mu ntara n'amajyaruguru n'iburengerazuba ndetse no mu turere twa Nyamagabe na Nyaruguru two mu ntara y'amajyepfo, basabwe kwitwararika muri iyi minsi hateganyijwe imvura nyinshi. Nuko mu byumva rero
bikaba ari ibyagiye bitangazwa n'umujyi wa Kigali ndetse na Minema, kubera kugira ngo abaturage babashe kuba bava mu manegeka. Ari nayo mpamvu nyine ubuyobozi bugenda burebera abaturage, bugenda bubavana mu manegeka. Nk'uko mubibona inzu indi inyuma aha ngaha nayo ni inzu yakorerwagamo ubuyobozi cyangwa yari biro y'umudugudu, ariko ukaba ubona yuko nyine yasenywe kugira ngo hato na hato imvura itazaza ikaba yakwangiza abakoreramo cyangwa ikaba yakwangiza n'abaturage nyine muri rusange, cyangwa se n'iyo nzu ikaba yakangizwa. Saho gusa kuko n'ahangaha haruguru muri zino karitsiye hariya hose naho bivugwa yuko bazimurwa bakahavanwa muri ayo manegeka. Abaturage batuye muri mariya makaritsiye ya ruguru bakazimurwa, ndetse no hakurya hose ahangaha turi kuvugana, ahangaha duhagaze bahita kuri Yanza. Hano hakaba cyari ikibuga kigirwagamo imodoka na moto, ariko bakaba nabo barahakuwe kuko naho nubwo bahigiraga ni mu manegeka. Ibyo byose nibyo leta rero igenda itureberera, natwe nk'abaturage tukagerageza kuyumvira tukahava bikiri mu maguru mashya. Inshuti bavandimwe rero, ntago nabatotesha amagambo, karagaciyemo kugira ngo mugere mumenye uko bimeze. Nyagasani Imana akomeze kuba ifunguro ribahaza n'abaye batera umurego. Kora subscribe kuri Olivier Media TV. Imana ibahe umugisha. Thank you very much.